Ikibazo mfite rendez-vous y'uno munsi kujya kwa muganga. None urabona badusenya, ibintu biri hanze, nta muntu mfite nsigira umwana. Iyi rendez-vous y'iki? Yo kujya kubyara. Ufite rendez-vous yo kujya kubyara uyu munsi? Yego, kandi ibintu byose biri hanze, nta muntu mbisigira. Yego, nicyo kibazo mfite. Impinja ntizigapfe. Umwanzi yarahize. Impinja ntizigapfe. Hamagara ingabo ze. Impinja ntizigapfe. Mwese mubimenye. Impinja ntizigapfe. Impinja mumareho. Impinja ntizigapfe. Uyu mubyeyi, reka muragize by'umwihariko Madamu Jeannette Kagame, First Lady w'igihugu cy'u Rwanda. Wa mubyeyi we, nubwo umugabo wawe.